Choice Live. Yes, my dad, Chizani, Ijitsumbi, Arikubera, campaign, FPR, Ngotanyi, Mukandida, Paul Kagame, Urikuya Mariza, Kopreza, Republika Rwanda, Ngamandi, Hagatimu, Waturaje, Mugare, Kajitsumbi, Nyuma, Yokuva, Nyagatare, Kayonza, Yageze, Nano, Mukare, Kajitsumbi, kugira ngo abase kuba yabagezaho migabo n'imigambi y'ibyo bateganyiriza cyangwa se aganiye nabo n'abaturage ku cyo bateganyiriza. So turi mu baturage turakomeza tugaragaza uko bimeze kuri The Choice Live cyangwa se utwite ikiganiro cya mbere cy'imyidagaduro mu Rwanda. Turi hano mu karere ka Gicumbi, banyita The Cheese, turakomeza tuhababereye. Murakoze cyane. The Choice Live. Mu baturage rwagati banyita The Cheese, The Choice Live. Ndi kumwe n'umumama hano ngiye kuganira nawe iminota itarenze ibiri cyangwa itatu, atubwire imigabo n'imigambi. Mama, bitese? Ni byiza. Witwa nde? Nitwa Solange Mukafeza. Uvuka hano mu kariya karere? Mvuka mu karere ka Musanze. Ka Musanze. Ukaba uri hano? Ndi hano cyane rwose. Ewe, ariko usanzwe utuye hano? Yego. Wiki se uri hano? Naje hano kubera kwishimira umukandida wacu Paul Kagame. Paul Kagame. Yego. Paul Kagame urumwishimiye cyane? Ndamwishimiye cyane. Uzamutora? Nzamutora cyane rwose. Gutora ni itariki zingahe? Gutora ni itariki 15 z'ukwezi kwa karindwi. Mira impamvu eshanu ubona Kagame akwiye gukomeza ayobora u Rwanda. Impamvu ya mbere ni uko kuba yarayoboye u Rwanda, yayoboye u Rwanda rukuye kure cyane, abanyarwanda bashobora kwiteza imbere mu gihe byagaragaraga ko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi u Rwanda byari bisa nk'aho rwagiye hasi ku buryo bufatika, ariko yashoboye kuruzahura, ubu rugeze ku iterambere rirambye. Yabashije kandi gufasha abanyarwanda bose kwiga nta vangura. Uyu munsi buri munyarwanda wese arabasha kwiga, yegereje abana amashuri, ababyeyi bose barashobora kwigisha abana ku bushobozi bwabo nta kibazo. Ikindi gituma mbona Kagame akwiye gutorwa kandi ni ibijyanye n'umutekano. Uyu munsi turi hano turabyina dutekanye, hirya no hino mu gihugu ni umutekano, abantu barisanzura ku buryo ubona rwose nta muntu n'umwe utamutora. Ikindi kandi ku bijyanye n'ishoramari, ubu n'umuntu ufite amafaranga make cyane ashobora kujya ku murimo agakora, agatangira gucuruza, agashyigikirwa ku buryo ubona buri muturage ashobora kwiteza imbere nta kibazo. Wageze hano saa ngahe? Nageze hano saa mbiri n'igice. Saa mu gitondo? Hano ariko ntabwo mwazindutse cyane? Ntabwo twazindutse cyane, ariko nari nzi ko byanga bikunda igihe mpagerera, ndaba nishimye kandi icyo naje gukora ndi bugikore. Kuva hano aho utuye ugera hano ni minota ingahe?
Ari nk'isahim. Nisahim, waje namakuru cyangwa waje n'imodoka? Naje n'imodoka. Waje n'imodoka. Wateze uravuga ati ngiye ngoma kumwamamaza. Cyane rwose. Eh. Ngombira amate abintu byiterambere nka bitatu mumaze kugeraho mu karere kanyu kwera Paul Kagame. Mu karere kacu duhereye no kuri uyu muhanda wa kaburimbo tubona rwose. Umuhanda mwiza uri hano twabonye. Umuhanda mwiza wa kaburimbo hano muri Gicumbi. Umuntu aragenda anyerera rwose ukagira ngo yibereye I Kigali. Ibyo ni ibyishimo byinshi cyane bigomba gutuma dutora Paul Kagame. Aya, ufite abana bangahe? Ufite abana umunani. Abana umunani? Yego. Kuba ukiri mutoya? Ibyo byose ni ukuba nyine turi muri ubuyobozi bwa Paul Kagame. Aho umuntu aba ashobora kwisanzura kurya neza birashoboka kubaho neza birashoboka kandi no kurihira abana amashuri birashoboka umwana we mukuru afite imyaka ingahe afite imyaka 25 umwana we mukuru afite imyaka 25 yego ubwo ufite imyaka ingahe ufite imyaka 48 48 yego bikaba bigaragara ko kingana gutya ariko urabona ko ngifite itoto kubera ubwiza bw'ubuyobozi bwa Paul Kagame niriye banga ubwo niyo ni Paul Kagame cyane rwose umwana we mukuru yarangije secondaire cyangwa yakije yarangije kaminuza ama nkaje yize he yize irukara mu ishuri ry'indera barezi eh umwarimu cyane ubu arerera he nabwo arabona akazi niho arangije ariko arangije kuri kino kintu yego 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 uwa kabiri nawe yarangije kaminuza buno arangije muri kiste muri kiste yego nino barihira ase biga kuri bursa ya leta Nomara ofite mama. Bite mama ikomeye cyane yo gutura Paul Kagame. Uwa gatatu nawe arangiza mu ishuri ryitwa Kepura. Kepura. Yego nawe ari mu mwaka wa nyuma. Umukobwa se? Ni umukobwa. Eh. Ari mu mwaka wa nyuma. Yego. Uwa kane ubu yiga mu ishuri rya secondaire hano Gicumbi. Hano muri Gicumbi. Yigamo. Yego yigamo. Ni murihira. Nitwe tumurihira ariko ni bitugora cyane kuko ba amafaranga 185 biroroshye kuyabona. Wica 185 kwimira bivara umwana wa ki? Cyane ku gihembwe rwose. Yiga ku kiye kigo. Yiga ku kigo cya Ikigo cy'abapadiri cyitwa. Cya padiri. Yego. Oya na hewe we. Eh. Uranyumvise mama? Yego. Ufite imyaka 48? Yego. N'abantu 8? N'abantu 8. Mpamvu zawe ni nyinshi. Ni nyinshi cyane rwose. Mpamvu zo gutora Paul Kagame ni nyinshi cyane. Kubera ko ibyo yatugejejeho ndumva nta n'umunyarwanda ukwiye kubibwirizwa kuko buri wese byamugezeho kandi buri wese arabyibonera birakwiye kabisa birakwiye wewe warangije kwiga yego warangije kwiga nawe nange narangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza wize he mama nize mu kigo nderabarezi cya Kigali Institute of Education yego none uri umurezi ndi umurezi amaye nkaje amaye urerera he nderera mu karere ka Musanze ugereka amaye nkaje eh nyamara mama urarenze yego Ene mpamvu n'abana bawe bagiye kuba barimo. Niyo mpamvu n'abana banjye bize kandi nkabishigikira. Yego. Abarimu rero murashimira iki Paul Kagame? Abarimu turashima Paul Kagame cyane ariko noneho mu myaka yashize yadukoreye agasha tuzamurira umushahara. Ubu turi mu birere turatunga. Urahembwa bigahe? Njyewe mpembwa amafaranga agera mu 400 kuko ni. Oya oya oya. Oya oya oya. Yego. Ibyo bifaranga byose. Cyane rwose ndi umwarimu. Abantu bagipiga umwuga w'ubwarimu w'uburezi bakagifu. Oya abo ntabwo bazi byari byo kubera ko twebwe tuzi neza ko ari twe musingi w'iterambere tubifashijwemo na Paul Kagame uba watweretse ko ari hafi yacu akadushingira umwarimu sako tugashobora kwiteza imbere akatuzamurira umushahara ndetse na buri mwaka akaduha agahimbaza musyi abarimu barishimye abanyeshuri barishimye ndumva rwose muri iki gihugu sintekereza ko hari umuntu utabibona ubanga ikintu cyitwa iterambere ry'umwarimu bimeze bite rero iterambere ry'umwarimu nabonye muri Musanze aho nkorera abantu bose basigaye batinya mwarimu Oya ndi ibyo bifaranga byose urabyumva baramutinya cyane kubera ko biragaragara ko abarimu aho bari hose biteje imbere kubera umwarimu sako ubu kera bajyaga baduhimba amazina ariko abo bose twarayataye ubu turi abasirimu nk'abandi dufite amazu meza abana bacu bariga mu mashuri ubona nta kibazo tugifite mama wowe rwose tubwira rero nk'abantu bataranzura umuntu bazatora niki wababwira cyo gukangurira gutora umukandida wawe Njyewe numva uwo muntu yaba asa n'ugisinziriye. Uwo muntu yaba ari mu bitotsi. Igisaba ni uko bamukangura nawe agahaguruka. Kuko umuntu wese utari wamenya ko Paul Kagame ari we mukandida ukwiye gutorwa, numva uwo muntu yaba atanari muri iki gihugu cy'u Rwanda. Niko njye mbyumva. I Musanze naho ni sawaho rwose birarenze cyane. Kubera ko iyo ugeze usanga. Sinze abantu basigaye bahagera bakibesha ko ari muri Kigali wakandagiye. Hanyuma iterambere ku mugore rero rimeze rite.
iterambere ku mugore ho birarenze oya nkanje ubundi nari narize amashuri yisumbuye gusamba mwarimu wa primaire ariko tuza kugira amahirwe yo guhabwa amahirwe yo gukomeza université mbankoze ikizamini baduha amahirwe turakomeza turiga rero ndibuka ngitangira kwiga abantu ntibari bakumvije ko umugore akomba kwiga kaminuza ariko uyu munsi abagore bitabiriye kwiga abagore bitabiriye gukora abagore babaye barwiyemeza mirimo abagore baratinyutse cyane mbese twumva dushyigikiwe kandi iyo ushyigikiwe nawe urakomera duhagarariwe n'intare duhagarariwe n'intare rwose nta watunyeganyiza mama urakoze cyane murakoze namwe ndacyakomeza kuganiriza abaturage ni The Choice Live hano igicumbi mu karere ka gicumbi kuri site hagiye kwiyamamariza umukandida Paul Kagame wa FPR inkotanyi nakomeza nganiriza ugomeza kuganiriza umumama ni umwarimu wo mu karere ka Musanze w'igisamu mu mashuri yisumbuye avuze ko afite abana umunani bose bamwe bane muri bo barangije kaminuza ubwo bane nabo baracyari mu mashuri yisumbuye bari gusoza ndakomeza ngenda mpaganiriza n'abaturage mu buryo bugiye butandukanye murakoze cyane Yes, ndacyari mu baturage rwagati cyangwa se hagati mu karere ka Gicumbi ari kubera campaign y'umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame n'imbonye undi mupapati yo kuganira nawe akatubwira imigabo n'imigambi impamvu ari hano n'impamvu yaje gushyikira Paul Kagame mbapa bite Mwaramutse Umeze neza nta kibazo Amazina yawe nayaye Nitwa Rukundo Anastase Nitwa Rukundo Anastase Anastase Uko ari kinasta Nubuyobozi cy'ikigo cy'ishuri Ahagana he Ni Musanze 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 Abantu Musanze yuko mwizi ko muri hano Eh twaje hano yarahavuye Oya twaje gushikira umukandida wacu kuko turamukunda cyane Muzakomeza hano hose mugiye Haka tuzamuherekeza kugeza turangije kumutora Impamve cyane Uri hano Ndi hano Ndi hano rwose uko umukandida wacu yatujeje kuri byinshi Iyo ni impamvu ya mbere kubera ko ibyo byinshi ni ibihe rero Ibyinshi rero uyu urebye uburyo yateje imbere uburezi n'abana baciriritse bakabona uburyo bwo kwiga urya 12 years na years basic education yafasha abana baciriritse kandi bakiga mu buryo bworoshye urumva ko ari igikorwa gikomeye cyane hari umuntu twaganiriye aje arambwira ngo mu bigo by'amashuri ngabana bari kurya ku mafaranga 190 gusa ni ukuri kuko umwana wo muri primaire rwose arira amafaranga 975 bagenda 975 kugiye kubizi cyane kugihembwa ndabizi cyane urumva rero ikigo cyawe kitwa gute gikorwa cyirwa mu groupe scolaire muhoza ya kabiri Moza akabiri musanze arakobasira. Warumaze kumbwira impamvu byiri. Yego. Impamvu ya gatatu rero. Ni impamvu ya gatatu rero irenze uburyo yateje imbere abategarugori akaba hijambo ubona ko mu byukuri ari ibintu byo kwishimira. Ikindi urebye n'umutekano Rwanda rufite ugeranyije n'ibihe byashize. Ubona ko hari intambwe dufite tugomba kwishimira. Urumva ko mu byukuri umukandida wacu ari ku isonga tugomba kumufasha kugira ngo duteze imbere igihugu cyacu mu buryo burambye. Yes. Ibyo nibyo twagezeho. Hanyuma ibyo ubona dukwiye kugira mu minsi iri imbere. Urumva asabwa iki cyangwa wowe urasaba iki cyangwa urumva bimeze bite muri manda ikurikira urumva bigomba kuba bigenda bite umukandida wacu hari gahunda yatangije mu buryo bw'iteza guteza imbere igihugu cyacu mu ruhando mpuzamahanga ku buryo u Rwanda rufite ijambo ni ikintu tugomba kwishimira nanjye nk'umuyobozi w'ikigo rero ngomba gufasha urubyiruko kugira ngo rukure rufite imyumvire myiza kugira ngo ko ejo hazaza hari muganza rw'abana bacu bagomba gukora bazi igihugu aho cavuye naho kigana kugira ngo bakomeze mu ntambwe ya kwa president wa Repubulika yategejeje ikintu ngo kitwa ifaranga ngo ni ryitse cyane mu burezi ifaranga ku ifaranga ngo riri guhembwa ngo riri umwaribonye ryitse cyane ngo musigaye muhembwa ngo musara ngo warazamuye umusara umushara warazamutse rwose abarezi tumeze neza ubona ko ubuzima bwahindutse mu gihe cyase mbere wabonaga ko abarezi kubaka inzu byaragoraga ariko ubu ngubu batwongera umushahara kindi baduhaye umwari musako uragenda ugakura amafaranga rwose ukiteza imbere ufite inzu yabo ngubu ufite inzu yabo ngubu mba mu nzu yanjye nta kibazo mfite rwose yanjye musanze nyamara umeze neza wowe ukurikije uko wabonye ahantu hose wazutse amate nk'ibintu by'iterambere nka bitatu ubona bihagarariye ibindi mu gihugu cy'u Rwanda urebye rero ikintu mu Rwanda imihanda imihanda pe kaburimbo ubona ko ari ibintu bishimishije kandi ubona ko iyo imihanda ihageze amashanyarazi hose nagiye mbona urumva ko uyu no mu gitoro dosanga umuturage afite umuriro mu nzu ye n'ibintu byo kwishimira n'ibyo kwishimira cyane rwose niki kiwabwira umuntu wese uhukijikiye mu mwicaka rya FPR Inkotanyi cyangwa se n'umuntu wese uri ku Rwanda wumva atazatora ku gikumwe cyangwa kuri FPR Inkotanyi gutora Kagame Paul ni ukwiteganyiriza ni uguhitamo neza kubera ko ni uguhitamo ibikorwa byivugira kandi urumva ko nk'abasaba ariko nabashishikariza kugira ngo badufashe nabo batore umukandida wacu kugira ngo rwose tumushyigikire burya iyo uri ku isonga ukagira n'abantu bakuri impande muri kumwe nawe wumva ibikorwa byawe ubikora
kuko ufite abantu bagufasha nkaba mbasaba ko bazatora Perezida wa Repubulika Paul Kagame kugira ngo dukomeze guteza imbere igihugu cyacu ngo kutaki 15 urabyuka sangaye bo kuhagera ni saa moya ariko tuzahagera mbere kugira ngo twitegure mbese dushyire impumu dutore neza dutuje nta kibazo dufite nagushimiye cyane papa wanjye urakoze cyane Yes, ni hano soreje mvugane n'abaturage ariko ndakomeza ngiye naganira n'abaturage gakeye gakeya aho turi bugende tuca hose tuganira n'abaturage twumva akanunu cyangwa se akari ku mutima wabo ni the cyiza kuri the choice live The choice live